Intangiriro igice cya 11. Umunara w'i Babeli. Ku isi yose hari ururimi rumwe n'imvugo imwe. Mu iyimuka ry'abantu bava mu burasirazuba, babona ikibaya mu gihugu cya Shineyari, barahatura. Nuko barabwirana bati: "Nimuze tubumbe amatafari, tuyatwikire mu itanura." Amabuye bayasimbuza amatafari, n'urwondo rwo kuyafatisha barusimbuza ubujeni. Nuko bati: "Nimuze twiyubakire umujyi n'umunara ukora ku ijuru, maze izina ryacu ribe ikirangirire, kugira ngo tutazatatana ku isi hose." Uhoraho aramanuka aza kureba uwo mujyi n'uwo munara bene muntu bubakaga. Nuko Uhoraho aravuga ati: "Dore bose hamwe baremye umuryango umwe, bafite n'imvugo imwe. Ubwo batangiye gukora biriya, nta wundi mugambi uzabananira. Reka tumanuke, maze ururimi bavuga turusobanye, hatazagira uwongera kumva icyo undi avuze." Nuko Uhoraho abakura abanyanyagiza ku isi hose, ibyo kubaka wa mujyi barabireka. Nicyo cyatumye uwo mujyi bawita Babeli, ari byo kuvuga isobanya, kuko ariho Uhoraho yasobanyirije indimi zo ku isi yose. Urubyaro rwa Semu kugeza kuri Aburamu. Dore rero urubyaro rwa Semu. Semu amaze imyaka 100 avutse, abyara Arupagishadi mu mwaka wa kabiri umwuzure ushize. Amaze kubyara Arupagishadi, Semu abaho indi myaka 500, abyara abahungu n'abakobwa. Arupagishadi amaze imyaka 35 avutse, abyara Shera. Arupagishadi amaze kubyara Shera, abaho indi myaka 403, abyara abahungu n'abakobwa. Shera amaze imyaka 30 avutse, abyara Eberi. Shera amaze kubyara Eberi, abaho indi myaka 403, abyara abahungu n'abakobwa. Eberi amaze imyaka 34 avutse, abyara Pereji. Eberi amaze kubyara Pereji, abaho indi myaka 430, abyara abahungu n'abakobwa. Pereji amaze imyaka 30 avutse, abyara Rewu. Pereji amaze kubyara Rewu, abaho indi myaka 209, abyara abahungu n'abakobwa. Rewu amaze imyaka 32 avutse, abyara Serugu. Rewu amaze kubyara Serugu, abaho indi myaka 207, abyara abahungu n'abakobwa. Serugu amaze imyaka 30 avutse, abyara Nahori. Serugu amaze kubyara Nahori, abaho indi myaka 200, abyara abahungu n'abakobwa. Nahori amaze imyaka 29 avutse, abyara Tera. Nahori amaze kubyara Tera, abaho indi myaka 119, abyara abahungu n'abakobwa. Tera amaze imyaka 70 avutse, abyara Aburamu, Nahori na Harani. Dore urubyaro rwa Tera. Tera yabyaye Aburamu, Nahori na Harani. Harani yabyaye Loti. Harani apfa mbere ya se Tera, agwa mu gihugu cye kavukire, aricyo Uri y'Abakarudeya. Aburamu na Nahori bararongora. Muka Aburamu yitwaga Sarayi, muka Nahori akitwa Milika, umukobwa wa Harani. Uwo Harani yari se wa Milika, akaba na se wa Isika. Sarayi ariko yari ingumba, nta mwana yagiraga. Tera ajyana Aburamu umuhungu we, na Loti mwene Harani umwuzukuru we, na Sarayi umukazana we, umugore wa Aburamu. Nuko abavana Uri y'Abakarudeya ngo abajyane mu gihugu cya Kanahani. Bageze i Harani barahatura. Iminsi yose Tera yabayeho ni imyaka 205, nuko apfira i Harani.